Reka nongere ngushimire wowe ukomeza kubana natwe ndetse unadukurikira mu biganiro bya buri munsi tugenda tubategurira ndetse tunabagezaho. Ni amakuru rero y'agahinda, ni inkuru itari nziza mu matwi y'abanyarwanda ndetse n'umuryango nyarwanda muri rusange. Ni amakuru mabi cyane avugwa kuri iyi korali y'abadivantiste baje kuba rwose baburira ubuzima bwabo mu mpanuka ya taxi. Mw'abantu mwe, ibi bintu biteye agahinda. Ni mu karere ka Karongi mu ntara y'Uburengerazuba. Kari gaherutse kwibasirwa n'ibiza byahitanye benshi basaga 131. Habereye impanuka y'imodoka yaguye mu koni ubwo yari igeze mu murenge wa Bwishyura, ihitana abantu 5 abandi benshi barakomereka cyane. Iyi mpanuka yabaye kuri iki cyumweru tariki 7 Gicurasi, niho yabaye ku cyumweru tariki 7 ubwo iyi modoka yari igeze mu kagari ka Nyarusazi mu murenge wa Bwishyura. Ikindi nanone iyi mpanuka, mbere yuko tuza kuri iyi korali, ni inkuru tugiye kubaramburira, ngiye guha umwanya mugenzi wanjye akayibagezaho. Ngereka mbanze mbabwire ko nanone muri iyi mpanuka burya ngo yapfiriyemo n'umwarimu n'abarimu 2, nanone iza gupfiramo n'umuhungu witwa Iva waruherutse kubura undi muvandimwe we nabwo ahitanwe n'ibiza. Reka ndeke kwizima mu magambo, mpereze umwanya mugenzi wanjye akomeze abaramburire iyi nkuru. Gusa mw'abantu mwe, amabere akomeje kwikora. Iyi korali y'abadivantiste muraza kuhimenya izina ndetse naho yarivuye naho yarigiye, ariko reka mbanze mbasogongeze mbabwire ko bari bavuye mu bukwe batashye. Iyi taxi yari batwayiza gukora impanuka muri metero, iza kurenga umuhanda igwa hasi muri metero hagati ya 2023. Nimwiyumvire rero iby'iyi mpanuka ndetse munaze kuba mune bisanzwe. Ese yatewe n'iki? Ese ko bari bavuye mu bukwe uyu mushoferi yari yasomye agatama? Nimukurikire inkuru ku buryo burambuye. Gusa nimba rwa mbere udukurikiye ubwo kandi subscribe kuri Verite TV kuko nizajya kugezaho amakuru meza kandi yizewe. Ni munsi ya video yawe kandi kuri buto itukura. Ngiye ndaza kugaruka ku mupfundikizo w'iyi nkuru itari butinde. Yongera mu kandi abantu bari gusuka amarida bitewe ngira ngo ku itariki ya 2 gushyira ku itariki ya 3 muzi ibintu byabaye mu ntara y'Iburengerazuba, aho abantu 131 bishwe n'ibiza. Ngira ngo muri abantu 131 havagamo 16 bava mu karere ka Karongi. None abandi bantu bagera kuri 5 bitabye Imana mu buryo bukomeye cyane n'impanuka ya taxi ibereye mu murenge wa Bwishyura mu kagari ka Nyarusazi. Ngo ni impanuka yabereye ahitwa ku kibanda ku mugoroba wo kuri iki cyumweru ku itariki ya 7 Gicurasi 2023. Ni impanuka mu by'ukuri iri gukomeza kugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, abantu benshi bari gusuka amarira aho iyi taxi yaje kuza kuba yata umuhanda, hanyuma iza kuza kuba ngo yagwa hasi, hanyuma igwa muri metero zigera muri 20 kugeza kuri 25, niho yaguye ku mukoki cyangwa se ahantu hacurama cyane. Abantu umwe, iyi nkuru iri gukomeza kubaza abantu benshi cyane bitewe n'ibintu byaje kuza kuba byaba. Ni bande bitabiye Imana muri iyi mpanuka? Ese byagenze gute? Ese aba bantu ni bantu ki? Muri iki gitondo nje gushakisha amakuru mw'abantu umwe, aba bantu bari muri iyi taxi bari batashye ubukwe, bari batashye ubukwe ngo muri Rubengera, ngo ni mu murenge wa Rubengera berekeza n'ubundi iwabo mu murenge wa Mubuga. Ubu bukwe bari batashye, bari bagiye ari nka korali. Ni nka korali bari batashye ubukwe bisanzwe,
itunganye ngira ngo ni mikora y'abadivantiste niyo kwitorero rya mubuga ngo ni mubuga SDA Church iyo korari iki yitwa Holy City Singers Family Choir mwabantu umwe aho abantu batanu baje kwitaba imana bava muri iyo korari hanyuma ni mu gihe abagera kuri ni benshi cyane ngo baje kuza kuba bakomereka kandi bakomereka ku buryo bukomeye cyane abantu benshi bari kuvuga ngo ni ukuri niba abantu bari hamwe bagiye babanza basengera ingendo kuko birarenze cyane mwabantu umwe iyi nkuru iri gukomeza kugarukwaho cyane ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye nongere nkubwire ngo abantu bari kumenya iby'aya makuru iyi korari yo mu badivantiste b'umunsi wa karindwi mu itorero rya mubuga abantu benshi bari gusuka amarira bafite indirimbo nziza cyane zo muri mitima ariko birarenze cyane ngira ngo ni n'amakuru yaje kuza kuba yakwemezwa n'umuvugizi wa polisi ishami iryo mu muhanda SSP irererene aho yavuze ko imodoka yakoze impanuka ari minibisi yavaga Rubengera yerekeza mu murenge wa Mubuga aho yagize ati nibyo ni Toyota minibisi yavaga Rubengera ijya muri Mubuga itwaye abagenzi yageze mu murenge wa Bwishyura mu kagari ka Kanyarusazi umushoferi akubita ibyuma arenga umuhanda imodoka igwa muri metero 20 kugeza muri 25 SSP irererene yavuze ko abantu batanu ari bamaze kwitaba imana gusa ngo harimo n'abakomeretse benshi cyane abantu umwe birarenze cyane aba bantu bari batashye ubukwe mu murenge wa Rubengera batashye muri Mubuga twaje kuza kuba twamenya ko ariko hala yaje kuza kuba yakora impanuka batanu bakaza kwitaba imana mwabantu umwe birarenze cyane ibitekerezo ni byinshi cyane biri gukomeza kugaruka kuri aya makuru abantu benshi barashane bitewe n'ibintu byaje kuza kuba byaba wagize ati iyo korari ati yariri gutera imbere cyane none satani yarakajwe n'umurimo bari bari gukora niko kubivugana ariko kandi Uwiteka yemeye ko biba twizeye ko Uwiteka abitse ubugingo bwabo mu biganza bye ari nako akomeza abasigaye ngo be guheranwa n'agahinda undi yagize ati bana umukuru ingendo mujye mubanza musengera ingendo nibashobokera mubaze imana niba urwo rugendo yaruhaye umugisha iki nicyo abayuda barusha abandi kuko babitse iby'ubwiru bw'imana amakuru y'ijuru hari amasengesho yo kwinginga no gutitiriza imana yishurira mu byinshi niyo wataha ugataha wejejwe hari undi wagize ati imana ni ukuri itabara u Rwanda undi yagize ati mbona abantu bareka gukora ibyaha kuko umujinya w'imana uyikwisukiranya bitewe n'ibyaha bimaze kwiyongera muri iyi si ati kandi mwibuke ukuntu yahannye ab'i Sodoma n'i Gomora ati ni ukuri twiyambaza imana ndetse ndetse twiyegurira imana tureke ibyaha undi ati rest in peace my war comrades undi yagize ati rubavu ibiza biraje byagije byinshi bidasize n'ubuzima bw'inzira karingane mu kanya gato meyagi ati nge va mu nshingano ati agakomeza ati karongi nawe nyuma y'isanganya wahuye naryo none ngo ubundi buzima buragiye hasi gusa ariko base Yes, murabyumvishije rero by'iyi nkuru mbi iteye agahinda mu muryango nyarwanda ndetse no ku dini ry'abadivantisti ndetse n'abemeramana muri rusange n'impanuka yahitanye ubuzima bw'abantu benshi ndetse bamwe bakanakomereka. Mwabyumvishije rero singiye kuvuga menshi cyane byinshi mwabyumvishije aho kombararikire kuza kuba mukurikira indi nkuru iribuze gukurikira iyi ngiyi nayo. Irambura byinshi byakomeje kugenda bivugwa nabwo ni amakuru ati yagahinda yakomeje kugenda avugwa